Yes, twongeye kubasuhuza nshuti bakunzi ba Mr. Hajoinda. Dore ko akaryoshye ko kadahora mu itamaha, dore ko akaryoshye gahora kasesekara ku munwa, ariko kukamira bikaba ikibazo. Nta kindi mbashije kuba nabivugira ni uko tugiye kunyarukira imahanga kugeza kuri izi saha. Nagushishikariza gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment, utibagiwe kugukanda kuri ka kazogera kuri Mr. Hajoinda TV. Dore koko tugiye kubagezaho amakuru kuri Mr. Hajoinda TV, kandi ugiye kuyabagezaho akaba ari Mr. Hajoinda. Tukimara kunyaruka, reka tunyarukire mu gihugu cya Uganda, gikomeje kugenda cyamaganira kure abahungu ndetse n'abakobwa bakomeje kugenda buzuza umushinga umushinga utari mwiza cyane, ndetse akaba ari umushinga w'abatinganyi. Ndetse ibyo ngibyo turabiganiraho, ndetse tunaganire n'uburyo Perezida Tshisekedi Tshilombo akomeje kugenda yifuza ko yabonana na Perezida Paul Kagame, ndetse bakagirana ibiganiro bikomeye cyane. Si ibyo ngibyo gusa, turahera no kuri uyu mutwe wa M23 ukomeje kugenda ugaragaza amarangamutima atari meza cyane rwose ari gukorerwa ndetse mu baturage basanzwe bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Ariko ibi ngibi byose bikaba biri guterwa na guverinoma yo mu gihugu cya Congo isanzwe iyoborwa na Perezida Tshisekedi Tshilombo. Iyo ni incamake twari tubashije kuba twababwira, reka tubashe kuba twayirambura. Ubwo Perezida Tshisekedi Tshilombo yabashije kuba yavuga ko umutwe wa M23 usanzwe ufashwa n'igihugu cya Uganda ndetse n'igihugu cy'u Rwanda, ndetse biza kuba ikibazo gikomeye cyane, ari nabwo Perezida Paul Kagame yabashije kuba yaganira ku kinyamakuru cya France 24 Country, ahamya ndetse anavuga ko yemeye kuba yabonana na Perezida Tshisekedi bakagirana ibiganiro bikomeye cyane. Ni mu gihe kandi ibintu bikomeje kugenda bibagaterera nzamba, aho tugiye kunyarukira mu burasirazuba bwa Congo. Ahangaha rero akaba ari East Africa ndetse community ndetse region force, izingizi zikaba zigiye kwerekeza cyo, izingizi n'ingabo za Burundi, ndetse tukaba tugiye kubabwira ko abasirikare b'abakoruna nabo batakomeje kugenda bifatanya n'igisirikare cya FARDC. Iyo tuvuga abasirikare b'abakoruna, abakunzi ba Mr. Hajoinda barabyumva, ariko niba babashe kuba babisobanukirwa, reka tubashe kuba twabasobanurira. Iyo tuvuga abasirikare b'abakuruna n'abasirikare bashyashya bari kwinjira mu gisirikare, bakabasha kuba babohereza ku rugamba mu gihugu cya Congo mu buryo butari bwiza cyane, ariko ibingibi M23 ikaba ishaka kubakubitira aha babaza. Ni mu gihe kandi umuvugizi wa M23 akomeje kugenda akora neza cyane rwose, anatabara n'abaturage, ndetse n'inkunga nyinshi cyane ziri kugenda zisesekara mu baturage basanzwe barahohotewe n'igisirikare cya FARDC. Njye nababwiye ko nitwa Mr. Hajoinda, nabasha kunyarukira kuri icyo kinyamakuru, ubashe kuba wakorana natwe, reka tubashe gusoma agatangazo gakomeye cyane. Mwakabyaramwe we, ibintu bikomeje kugenda bibagaterera nzamba. Muzi yuko mu minsi iri imbere ko tutakoraga bitewe n'ibigeragezo byagiye bigaragara kuri iyi sheni, ndetse mu buryo butari bwiza cyane, ariko ubu ngubu uyu munsi tukaba twiyemeje kuba twakorana buri uko bwije n'uko bukeye. Tukimara kunyarukira kuri iki kinyamakuru, tariki 29 z'ukwa gatandatu 2024, M23 yasesekaye mu mujyi wa rwagati Kayabayonga, ndetse uyu umujyi ukaba ukomeje kugenda ubamo ingaruka zikomeye cyane, kumva ko buri umuturage wese yabashije kuba yava mu bye, ndetse akabasha kuba yatabagwa n'umutwe wa M23 yinjiye mu mujyi wa rwagati Kanyabayonga, nyuma yo kwirukana ihuriro ry'ingabo za RDC muri uwo mujyi. Ni ahagana isaha ya saa kumi n'imwe z'umugoroba ku masaha ya Minembwe na Bukavu, nibwo ingabo zo mu mutwe wa M23 zinjiye mu mujyi wa Kanyabayonga. Umujyi ni zinjize
zinyujemo zisaga abagwanirira ubutegetsi bwa Kinshasa bamaze gukizwa n'amaguru nk'uko tubikesha abaturiye ibyo bice. Nta kindi rero nari mbashije kuba nabasomera aka gatangazo, reka mbashe kuba nakabasobanurira. Ni mu gihe ibintu bikomeje kugenda bicicikana bivugwa ko byanze bikunze, umutwe wa M23 ukomeje kugenda urohora ndetse unarwanya n'iyicarubozo riri kugenda rikorerwa mu baturage mu buryo butari bwiza cyane. Reka tunyarukire tunakomeza ko iyi Kabayonga ikomeje kugenda yibasirwa n'ingabo za FARDC, ariko iyi rugamba rugakomeza gukizwa n'amaguru bitewe n'uko bari kurwana ibikoresho bimwe na bimwe nabyo baba bafite. Tugikomeza rero nuko abantu bamwe na bamwe bagiye bavuga ko hagiye hagaragara impinduka zitari nziza cyane kugeza na n'izi saha, aho buri muturage wese yagerageje kuba yakwisanisha n'umutwe wa M23 kugira ngo ibashe kuba yaca agasuzuguro. Mu butumwa bw'amashusho bwashize hanze bugaragaza ingabo ziyobowe na majoro General Sorutani Makenga wa M23 tuzinjiza mu mujyi wa Gagati, ndetse ziri ku murongo abaturage bo muri uyu mujyi bari ku muhanda babakubise buzuye ku muhanda wo hepfo no haraguru. Amashusho kandi agaragaza abaturage bishimiye cyane kwinjira aha kwa M23. Ubu ni ubutumwa turi kugenda dusoma dukesha ku kinyamakuru cya Rwanda Tribune ndetse n'Umuseke. Ibingibi bikaba bisohotse aka kanya rwose, ndetse bikaba na n'iminota myinshi iragashira, ariko ibingibi abenshi muri bo bagiye bagaragaza ko hagiye hagaragara ikimenyane kidasanzwe, ariko ibingibi bikaba biri kuvuga ko bigomba kuzafatirwa ingamba ndengakamere kugira ngo uyu mutwe wa M23 ubashe kubaha wava mu karengane gakomeye cyane. Reka tubashe kubabwira ko ibintu byakomeje kugenda bihindura isura. Ubwo twabashije kuba twagaragaza ndetse n'impamvu runaka ndetse n'ibibazo runaka, nuko uyu mugabo Sorutani Makenga yabashije kuba yagaragaza impamvu zitari nziza cyane ziri kugenda zikorerwa abaturage, ndetse akaza kuvuga ko ibi byose biri guterwa na Chilombo Tshisekedi Antoine Fayulu. Uyu nguyu akaba ari umuntu uri gukora ubugome ndengakamere, ndetse aba ari kuvuga ko agomba kuzirukana usanzwe avuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Ni mu gihe rero muri za Kanyabayonga ahangaha rwose yaraje kujya mu maboko ya M23. Reka tubashe kuba rero twagana ku musozo, mwebwe nta kindi musabwa usibye gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment, mutibagiwe gukanda kuri ka kazojya nababwiye ko komari ku bwanyu na hari ku bwanjye wasiga tubashe kugenda na tsanu kwa tsanu. Nawe ndabagezagaho inkuru nziza cyane rwose zirambuye ndetse zifite umutuzo ndetse zikeye cyane, kimwe nk'uko n'ahandi wanyarukira usanga amakuru meza cyane yizewe atari kwa Mr. Joinda TV. Ubu tugiye kuzajya dukorana gatanu kuri gatanu bitewe n'uko iki kinyamakuru cyari cyarabashije kuba cyagenda, ariko kikaba cyarabashije kuba cyakongera kugaruka. Supporting yanyu ira